Shalom, shalom, bavandimwe. Kubasuhuza gutya nuko kera twari twafashwe tumaze umwanya dutaramye. Turabakiriye kuri Moses 9 TV. Thank you for the love that you're showing us. Imana ibahe umugisha cyane. Kugurukundo mukomeje kutwereka. Anyway, congratulations to the CEO Moses 9 TV. Ntari buvuga izina ariko ari kutwumva. Ni nawe nyirica no turiho. Bujuje jo bundi 2050. That's a long journey kugira ngo abantu babigeze. Alex aracyafite bibiri yarye. After Kim. Nyabuna, please guys, mgende musubscribing kuri channel zaba bagabo. Hanyuma mukomeze kuri iyi ngi ya Moses 9 nayo musubscribing. Tugeze ijana tubone silver. Harya ni silver what? Ni igihembo cya YouTube. Akibone nakibona n'ibyishimo byanyu abafana be. So tugiye gutarama kandi turakomereza ku ndirimbo twari turimo yahiriye. Hanyuma kumvisha Imana ivuga. Tuza dupozinga wenda turebe utundi turirimbo tuze kudufasha. Ndabakunda cyane nitwa Trezor ngowe neza. Abenshi mukunze kunyita ni bande ariko ni bande is not my name. Indirimbo ya True Promises n'indirimbo n'izina ry'indirimbo ya True Promises. Ariko naryo ndarikunda nta kibazo. Turabacungwe n'amaraso ya Kristo. Mana mu izina rya Yesu uhereze umugisha abantu bose bazakurikirana iki gitaramo. Abantu bari kukireba nonaha bagirire neza ukomeze kubahishurira imigisha wabahaye kuko imigisha yose kwayihawe ubwo Imana yoherezaga Kristo akaza gupfa ku bwacu. Yaraje aduhereza byose twifuza. Ni ukuvuga ngo imigisha yose twayiboneye muri Kristo Yesu. Nyuma muri iyo nzira aravuga ngo yafashe imigisha yose yose yo mu Mana ibumbira muri Kristo Yesu iramutuka. None isengesho ryanje no kugira ngo abantu bose badukurikiranye bumve imigisha bahishurirwe imigisha bahawe muri Kristo Yesu hanyuma bamenye kuri Imana ikiza kandi yabakijije kandi ihoraho iteka ryose ituye muri twebwe ganza mu buzima bwacu kugira ngo dukomeze tubumve imbaraga zawe zikorera muri twebwe. Izina rya Yesu. Amen. Kandi muru wa musona mwijima namuke ubonekamo. Kandi muru wa musona mwijima namuke ubonekamo. Ubu nibwo butumwa twumvise yuko Imana ari umuco. Kandi muri uwo muco na mwijima haleluya namuke yoyo ubonekamo. Kandi muri uwo muco na mwijima namuke ubonekamo. Ubu nibwo butumwa twumvise yuko Imana ari umuco. Kandi muri uwo muco na mwijima namuke yoyo ubonekamo. Ubu nibwo butumwa twumvise yuko Imana ari umuco. Kandi muri uwo muco na mwijima namuke ubonekamo. Ubu nibwo butumwa twumvise yoyo yuko Imana ari umuco. Kandi muri uwo muco na mwijima namuke ubonekamo. Kandi muri uwo
mwana winama ari tangara kibubura ijuru babibonye batangazwa nubwo gitange bahera ko bafata inanga zabo bararirimba ati cubayiro n'ubutware imbaraga no guhimbazwa nibyicaye ku ntebe n'iby'umwana w'Iteka marayika arabaza ati ninde waba muri ico gitabo Yesu umwana w'intama aritangara kibumbura ijuru babibonye batangazwa n'ubwo bwitange baherako bafata intanga zabo bararirimba bati cubayiro n'ubutware imbaraga no guhimbazwa nibyicaye ku ntebe n'iby'umwana w'Iteka uruw'igitangaza Yesu abo mu ijuru barabihamya bati ikuzo n'ishimwe n'iby'umwana w'intama kuko ariwe washoboye gucungura Imana Data wa twese abo mu miryango n'indimi zose zumwe ireme y'ubwoko shangari kuri amaraso ye bakobwa bami n'abatambyi bikora ireme y'ubwoko ishangari kuri y'amaraso ye ubwoko bw'abami n'abatambyi bikora ageze i Goligota ahuriza amahanga yose twabagombaga gupfa atugabira ubugingo ageze i Goligota atugabira ubugingo yihanganiye isoni n'ububabare bwo ku musaraba kugira ngo nje nawe twiyunge n'iyaturemye twaba umudendezo ubwo yatubohoraga ingoyi uzahora twamamaza iyo mirimo itangaje Manawe, turagushima, turagushima, turagushima. Ka, sikira faila. Kwa umudendezo, ubwo yatubohoraga ingoyi. Tuzahora twamamaza, iyo mirimo itangaje we. Uruw'igitangaza Yesu, abo mu ijuru barabihamya bati. Ikuzo n'ishimwe n'iby'umwana w'intama we. Ariwe washoboye gucungura Imana Data ireme y'ubwoko ishangari kuri y'amaraso ye ubwoko bw'abami n'abatambyi bikora ireme y'ubwoko ishangari kuri y'amaraso ubwoko bw'abami n'abatambyi bikora ireme y'ubwoko ishangari kuri y'amaraso ye ubwoko bw'abami n'abatambyi bikora ireme y'ubwoko ishangari kuri y'amaraso ye ubwoko bw'abami n'abatambyi bikora Pesalo bela rove ni werembo ryiza itwinjiza ubwami bw'ijuru inzira y'ukuri ukwizera uwabambwe ari we Kristo ni werembo ryiza ritwinjiza ubwami bw'ijuru
tuzabona umwami Yesu we ni mukomerewe hariho izingiro z'umugisha
niwe rembo ryiza ritwishiza ugami bw'ijuru mugihe gihe ikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha kubwanje umunyantege nke yaranyitangiye amubugingo mugihe mugihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha kubwanje yaranyitangiye amubugingo mugihe mugihe gikwiriye we Kristo yapfiriye abanyabyaha kubwanje umunyantege nke yaranyitangiye amubugingo mugihe we gikwiriye we Kristo yapfiriye abanyabyaha kubwanje umunyantege nke yaranyitangiye amubugingo we kubwanje umunyantege nke kubwanje umunyantege nke yaranyitangiye amubugingo we mugihe mugihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha mugihe we gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha kubwanje umunyantege nke yaranyitangiye kubwanje umunyantege nke yaranyitangiye amubugingo mugihe we gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha mugihe we yapfiriye abanyabyaha uyiringira wenaza korwa n'isoni urukundo rw'Imana yacu wasakajwe mu mitima yacu uyiringira oya naza korwa n'isoni asakaye imitima yacu uyiringira oya naza korwa n'isoni urukundo rw'Imana yacu asakaye imitima yacu uyiringira oya naza korwa n'isoni urukundo rw'Imana yacu asakaje mu mitima yacu genduwe nawe n'uwanje kugeza iteka ryose genduwe nawe n'uwanjye kugeza iteka ryose
genduwe nawe duwanje kugesite karyose genduwe nabonyu kunzi mwiza kera yarafiriye yaranguze amubugingo nawe yaranyihaye nabonyu kunzi mwiza kera yarafiriye yaranguze amubugingo nawe none ibintu mfite byose ntabwo nkigundira ibyo ntajye ubwanjye iby'uwo mucunguzi none ibintu mfite byose ntabwo nkigundira ibyo ntajye ubwanjye n'iby'uwo mucunguzi kumuhanga masiteka biza nk'izi ntege nke shirubo shirubute nyuma nzatabaruka shirubwo shirubute nyuma nzatabaruka shirubwo shirubute nyuma nzatabaruka ngahomuze mwese udashidikanya mwiyumvira ibyiza by'umwami Yesu mwe gukererwa umusanganire Yesu ateze amaboko arabakuru ngaho muze mwese mudashidikanya mwiyumvira ibyiza by'umwami Yesu aye mwe gukererwa mumusanganire Yesu ateze amaboko arabakunda aye Yesu ateze amaboko arabakunda Yesu ateze amaboko pa palevro tikila profesha aina goni asorde vai katre pa metatore valiso arabakunda Yesu ateze amaboko arabakunda navuye Jaha famu butware gisi injira mu burukiro bw'umukiza Yesu ubunda shi nganye genda na mahoro ugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye we navuye mu Zaha famu butware gisi injira mu burukiro bw'umukiza Yesu ubunda shinganye genda na mahoro ugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye we ugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye we
wabupfiriye ubugingo bwaje burizwe nu wabupfiriye ubugingo bwaje burizwe nu wabupfiriye we ubugingo bwaje burizwe nu wabupfiriye Pendo wake umeja moyoni Pendo wake umeja moyoni Kwetu tukapata uzima Kwetu tukapata uzima Upendo wake umeja moyoni Upendo wake Umeja moyoni Kwetu Tukapata uzima Kwetu Tukapata uzima Kwetu Tukapata uzima Upendo wake Umeja moyoni Upendo wake Umeja moyoni Kwetu Tukapata uzima Kwetu Tukapata uzima Kwetu Tukapata uzima Kwetu Tukapata uzima Kwetu we Kitalo fe Kwetu Tukapata uzima Kwetu Mana yanje we Upendo wake umeja moyoni Upendo wake umeja moyoni Kwetu tukapata uzima Kwetu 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 tukapata uzima ah. Mani bagirire neza cyane kandi teza amaboko irabakunda kandi teza amaboko irabakunda gaho muze mwese mudashidikanya Niyumvire ibyiza by'umwami Yesu Ngegukererwa Mumusanganire Yesu ateze amaboko arabakunda Navuye mu byaha Va mu butware bw'isi Nijira muburu kirobu mukiza Yesu Mveka Ubu ndashi ganye Genda na mahoro Ugingo bwaje burizwe n'uwa bupfiriye Nagikomeye imbere yayo Fati misozi kaigira matawa Nagi kome imbere yayo Fati misozi kaigira matawa Imana yacu niyo yo kwiringirwa ibihe n'ibihe Haba mumfura umwijima witura burindi n'Imana itabara Mirambirwa kuva mase hengeso ya vera ihoriri maso we Imana yacu niyo yo yo kwirigirwa ibihe
ruswa we ni aba mvura mwishema witsura murindi ni mani tabara we iramirwa kuma mase enge soya vera ihoriri maso nagi come ibere ya yo ifati misozi kaigira mataba nagi come ibere ya yo ifati misozi ati muze misaware mwewe muze musange nge ubarura uzanyambaza urugamaro bananiye natangi ngabo nyinshi zizapfa kuganywe yaravuza ati muze misaware mwewe muze musange nje ubarura uzanyambaza urugambaru bananiye zatanga ingabo nyinshi zizapfa kuganyo yaravuza ati muze misaware merewe muze musange nje ubarura uzanyambaza Marubananie, Tatangi Gabo, Nishis is a Bakuganue. Aravuzati, Muzemese, Nijeu Marura. Aravuzati, Muzemese, Baremere, Nijeu. Uzanyambaza we naje atangi ngabo nyinshi izapfa kuganyo agikome bere yayo fatimisozi kaigira mataba